Kwa Biranga. Muraho neza? Murakomeye? Ego, nimwinjira. Karibu. Arafunguye, ni karibu. Nuko nuko. Komera. Muraho neza? Muraho mbere umuntu. Uraho? Akora. Beti, komera komera. Amahoro, amahoro. Mwahe muraho. Ni karibu, ni Mukomere, mukomere cyane. Karibu da. Karibu, nimwicare. Mushikemo nubwo. Kandi mwari mwajanze, mwari muzi ko turi buze kubasura. Nta gisanga, oya, twari turi turaganira hanze. Nta gisangirwaho amagambo. Nta gisangirwaho amagambo, ni karibu, ni karibu. Mperutse mu minsi yashize usa nkaho mvuga ni kagatungukanye nkajyane ku isoko, nsanga nta kirimo, ndayigarura, yerekera mu biraro. Iracyahari se? Bageze aho ngaho, umugore nashatse nawe hari igihe usanga hari ibibazo, biba ngombwa ko ugenda, si ngombwa kubivugaho, naho ubundi ibintu birakomeye muri iyi minsi. Ngize biracyahari ngo mpite nyinjirira. Oya, ntabwo, oya. Abagore baguwe. Si umugore, ariko abagore baguwe, baguwe iki? Ko ari ahangaha tuye duhera tuvuga, waguwe iki? Mu rugo rwawe ko uganje, niko ye rata. Umugore wanjye hari ukuntu ajya inyuzamo ubwo ugasanga atamitse akana, ariko siko bimeze. Umugabo winegura. Siko bimeze. Urugo rwacu. Amahoro, muraho. Muraho neza, mukomere, mukomere. Muraho umuyobozi, uyu ni umuyobozi wanjye. Uyu ni umuyobozi, ni umutegetsi wa nako, ni umutware, ni umuyobozi wo mu kazi. Tubahe agaciro, mwicare. Murakoze. Karibu. Muhaguruke yicare. Usanga mwe twari turi turaganira, ariko se ko mutugendereye noneho mwese? Aba bantu ninjye babatumije. Mubatumije hose mu buhe buryo kandi? Hashobora kuba hari ibintu tuganira muri urugo maze twumva ndambiwe. Nose wabonaga uri kuvuga wihima ugira ngo gisende ubuvuge? Nanjye rwose mfite ijambo. Kare wavuze ndakwihora, ariko nanjye ubona aba bose ubona gutya njye wabahamagaje. Natwe mureke mbabwire, njye mfite ikibazo muri uru rugo. None wampururije? Ntabwo nagururije. Ntabwo nagurije, ariko rero namaze kurambirwa. Niba uri umugabo wanshatse, niba uri iki, njye birancanga. Uyu mugabo wanjye hari inshingano atucuza mu rugo. Umugabo simubona mu buriri, reka ariko aho mva byararangiye ko wikanga. Ngewe impamvu nabahamagaje ni ibibazo byanjye byo muri uru rugo pe. Hato mutazumva ngo nagiye cyangwa nahukanye, mukagira ngo ni kwa kunanirana kw'abagore, dore ko abagabo batubeshyera ngo twarananiranye. Uyu mugabo wanjye niba yaranshatse, niba yaranzanye kuba umukozi, niba ndi igikoresho, nibyo ntazi. Ubu nk'ubu ngubu mubona nicaye gutya, abana buriya bararyamye hariya bararwaye, ndarwaza, ntavuga ngo basi jya kuvuza umwana, ntatanga mituweli, ntabahahira. Ubwo murambwira ngo uyu ni umugabo naba mfite? Namwe mufite ingo, murubatse, mumbwire umugabo utaguhahiye, utagize icyo akora. Dore noneho asigaye atahana ibintu nk'iyo yabyibye, nimba yabikuye nibyo ntazi. Arazana ibitoki nk'amasi, bikuye hehe? Ntambwira. Dore sinzi n'aho ngaho ngo ukorera ku mashansi, yazanayo n'ibintu ntazi. Ubwo rero Birangara, birangara. Umva, dore nguyu aho yicaye, sindi kumubeshyera. Ibintu umugore wawe ari kukuvugaho nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Kugira ngo buriya rero ingo z'iki gihe ntiwanamenya n'ibyazo. Uyu mugore wanjye ni ukutanyurwa. Ako kutanyurwa gute? Afite ingeso yo kutanyurwa, urabizi neza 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 tubyirukana. Sunzi yewe ndi Birangara mwene Misenge, umuhungu wa papa. Ndakuzi cyane, Birangara. Ibi bintu umugore avuga rwose arabeshya, ntacyo ntakora gusa. Babwire bajye mu nzu barebe abana baryamye ukuntu Abana se? bameze. Nzabuza abana kurya? Abana bararwaye. Birangara n'inshuti yanjye, nidusanga abana bari mu nzu barwaye ko uramunsebeje. Birangara, birangara, ibi bintu umudamu akuvugaho nibyo cyangwa si byo? Nagira ngo mbabwire ngo zubaka kwinshi, umugore wanjye ntanyurwa, afite ingeso yo kutanyurwa. Ndahaha, icyo nzanye cyose ntacyakira, ahubwo abashaka turiya, ashaka turiya, runaka yaguze igitenge nanjye bakizane, runaka yaguze inkweto nanjye bazizane, runaka afite ishakoshi nanjye abizane. Ibyo bintu byose uranazabyibaga nkabibona. Iby'amasakoshi ntabwo bihuriye no kuba umugore agera aho arwaza abana, akagera aho aza guhuza ati ku kazi ntuhembwa. Birangara, ejo bundi nari ndi muri agenda ndeba ku rutonde rw'abakozi, nta n'ikirane na kimwe tukurimo igihe cyaba icy'enzeri cyangwa se cy'iminsi ingahe wenda bavuga ngo wasigaje mu kazi. Iby'enzeri byose warabihembwe, amafaranga yose ni sinjye yakwihereye. Ejo ni sinjye yakwihereye amafaranga nkuhembere nyine, ba Claude na ba Patrick. Bitakugoye, hari ikintu ngiye kubwira. Ntayageza hano. Hari ikintu nshaka kubwira. Buriya rero abagabo twaranagoye, buriya nuko mutari mubibona. Nimba, reka nguhe urugero rutari rwumvikana. Inkoko ari inkoko, ibyara imishwi, ejo ikayidonda ikajya kuya gute kwishakira. Nta kimugana ryayo, bose bajya gute, bajya kwishakira. Mbese biranga. Umwana w'umwaka ajye kwishakira. Kamubaze ubu aka kanya, niba uvuga ko inkoko ibyara ikadonda amagi, ikaturaga imishwi, imishwi ejo ikajya kwihigira, mwaba aka kanya ya mishwi wenda dusapoze ko imishwi yarwaye, imishwi iyo irwaye, even nyina itaba ifite uko yagira gute yayirwaza, nyir'ubwite nyiri za nkoko Oya, ntako. ntabwo agira uko agenza ngo ashake Oya, veterineri cyangwa se ngo ashake imiti yo kwivuza. Ibibazo byo mu ngo nimwakunda no kubikemura n'uyu munsi, kuko n'umugore mfite ntanyurwa. N'uyu yaramuzereka umugore wanjye n'umuzi ntiduturanye. Birangara, umugore wawe ntabwo muzi, ahubwo niweho nzi. Unzi iki? Birangara ko wari umugabo. Eh, ndi umugabo. None nkaba Hano ndi ndeba umugabo. utangiye kuba nka rya tuvu. Oya, nanone Ntabwo nshaka se kugutuka. Birangara, mushuti wanjye, ndashaka ngo dukomezanye urugendo neza. Abana niba bari mu nzu barwaye, utabishyura mituweli, kugira ngo mbone ko ukiri umugabo mugenzi wanjye, twakwicarana nkakurura n'icupa, tukaba twanatemberana, tukajyana n'ahandi hantu. Banza wishyurire abana mituweli, banza ubavuze kandi uhahire n'umugore. Ubu ngubu uri kugira ngo ejo bundi umugore azongere aduhamagaze ahangaha. Reba na bosi wawe yaje, na bosi wamenye yuko udahahira umugore, abana barwaye utabishyura mituweli. Umva iki kirego Mbabarira. gisubiremo. Mbabarira, birangara. Umva, iki kintu gisubiremo. Kandi amafaranga ndabizi uyafite. Reka mbisubiremo, mwese munabyumve, muvanga munabyumvishije neza uko ikibazo kinameze, sibyo? Njyewe niba nashatse umuntu utanyurwa, ntacyo nakora ngo anyurwe. Uyu mugabo wawe Abana ntiyabumva. nagira mbabwire ngo abana ntabwo ari igituma barwara. Birangara. Ni njye utuma barwara. Hahira umugore, uvuza abana. Ndahaha. Ari bunyurwe. Umugore ntanyurwa, nta mugore ntanyurwa. Umugabo wanjye Umugabo wanjye ntabwo ntiyabumva. anyurwa. Ko se biranga, igihe twahereye tubagira inama njyewe n'umugabo wanjye buri kanya ngo ejo mwabyaye, ejo bundi mwabyaye, none dore ibibazo ni mwebwe birimo biragaruka, ntimwanze kutwumvira. Abantu tujya dusoma bibiri ivuga yuko ngo tugomba kubyara tukoroka tukuza nk'umusenyi ku nyanja. None ukeka ko ari irimbi mfitemo bazabampambamo bose? Nzabasohora, nta rimbi mfite bazampambamo. Abana bose bagomba gusohoka. Ariko wari uzi kubabyara, ariko uzi no kubarera. None se abo bana ntibaziga? Batiga. Mbese ko wumva barwaye, bazavuzwa n'iki? Bafite nyina mubi. Nyina mubi. Bajya bashaka. Ese ni mwiza. Ntako ntagira, ahubwo nashatse umuntu utanyurwa. Irangara rero, njyewe ndabona ntazi uburyo urimo uratwara ibintu byawe. Ndabona wabifashe cyenyeji cyangwa se wabifashe nk'ibyoroshye, ariko hari ikintu kigiye kubaho kizaguhereza isomo no mu buzima, ukazabasha kwisubira. Ndagira ngo nkwibire ibanga utari uzi no ku kazi. Isobuza ndakuyobora mu kazi, sibyo? Kugira ngo urabizi. Kitari uzi wenda uko muri ino minsi ufite uburyo kugabanya abakozi. Yego, kuko nanjye ntawe ntarimo. Ntabwo urimo, kuko ukora neza, ndabizi kuko ukora neza byo mbigarukaho. Icyo nicyo cyo noneho. Urumva? Iyi mbaraga. Ariko gukora neza n'umusaruro uva mu byo ukorera ni ibintu bibiri bitandukanye. Aha kanya biragaragara ko amafaranga uhembwa ntacyo akumariye. Nta n'icyo Nta umunzaniye. n'icyo Nta amariye n'icyo umuryango ageza wawe. mu rugo. Kandi mu by'ukuri tuzi ko intego ari iki? Ari ukuba umushahara uhembwa ufite icyo ugomba guhindura kuri famille yawe, nawe ubwawe utagusize. Sasa nk'aka kanya ubundi ejo bundi wigeretseho n'irindi kosa ridashobora no kugusiga amahoro. Ubwo muri HR biragaragara ko wabeshye ko ufite mituweli. Ubwo ejo bundi safety ugize gutyo ukagira nk'ikibazo mu kazi, urahanutse, umusumari urakwishe cyangwa se bigenze gute, wasanga uri kuduteza ibibazo tukuvuza 100% kandi twari tuzi ko ufite mituweli. Ikiriho rero, ndashaka ko uzagaruka hariya ako kazi unyereka lisiti ya famille yawe. Si niba nibuka neza, ushobora kuba ufite abana batanu, nawe n'umudamu. Niho ntiwibeshye. Nawe n'umudamu, nshaka kuzamura lisiti iriho abana batanu nawe n'umudamu, iriho mituweli. Icyo nicyo kintu cya mbere. Icyo cyo nukinyereka ku rutonde nzahita nkukuraho rw'abantu bagomba kugabanya Ntabyo abakozi. azagukorera. Ariko nutabikora. Muyobozi rero, Umugabo mfite. zubakwa kwinshi. Nagira ngo ubwize ukuri yuko uhereye none aha ngaha muri uru rugo rwacu nta mafaranga arimo, nta mafaranga arimo, nta amafaranga yose mwampaye yose narayishyuye. Nishyura amadeni nari imbereyemo, yafashe amadeni, nishyura Amadeni wishyuye nayo amafaranga muri y'ingendo, nishyura ibintu byose. Ubu nta mafaranga nsigaranye. Noneho reka nkwibire n'irindi banga utaruzi. Ku wa mbere dufite gahunda yo gutanga ishimwe kuri buri mukozi wese wakoreye kampani, wenda iki gihe, igihe kigera ku myaka 2, kandi imyaka 2 ndakeka kuyirengeje, dushobora kuba dukoranye imyaka irenga 4, sibyo? Ubwo bigaragare ko uzafata n'ishimwe riruta ry'abajemo nyuma yawe. Ni ishimwe uzafata, hazaba amafaranga yishyura mituweli famille yawe, akanavuza n'abana. Muhaye ayo mafaranga agomba kuvamo ibyo byose nakubwiye, kandi ugahahira abana bakarya bagahaga, nta bintu byo kurwaza bwakikorera amafaranga. Si ibyo bintu bibaho. Asuga muyabo, ubwo ayo mafaranga mushyikirije uyu mugabo, murumva yayangezaho? Ntabwo yayazana. Ariko kabiri kamwe ntazana amafaranga. Angahe uzana hano muri runo rugo? Njyewe igihe cyose amafaranga mumpa ndayamumurikira, ariko umugore mfite ntanyurwa. Bishatse kuvuga ko ikibazo kiri hagati yawe n'umudamu, ariko rero kiriho ushobora kuba urimo kutubeshya, kuko sintekereza ko umudamu Ariko ariwe mugihe yari wishimiye ko mu nzu murebe uyu abana mugabo wanjye bajya mu nzu arabeshya. bakarwara bakaremba, urumva? Muyobozi. Ugasanga mbese muri make ntacyo amafaranga uhembwa. Reka umuvandimwe natubwire, Muyobozi. twumve nawe icyo avuga n'icyo Birangara urabizi, ni inshuti yanjye, twinjiranye hariya na kariya kazi dukoranye igihe kirekire, inshuro nyinshi tuba turi kumwe, turanasangira. Birangara ukuntu muzi, nubwo ari kubabeshya ngo amafaranga yarayamaze, yayahaye n'umugore, amafaranga arayafite. Ntiwumva? Birangara amafaranga arayafite. Nta mafaranga mfite. Birangara amafaranga arayafite. Amafaranga, nta mafaranga mfite. Mubwire umufuka urimo urawukoramo. Nagira ngo Njyewe mbere ko kuko nta umufuka umwe mafaranga urawukoramo. mfite. Uhereye none aha ngaha, njye nta mafaranga mfite. Umuntu wese agiye kunyura. Birangara, akora kuri uyu mufuka mfasheho kano kanya. Umuntu wese agiye kunyura ku rugo. Kora kuri uyu mufuka mfasheho kano kanya. Birangara, azamura uyu mufuka. Muze. Azamura ahangaha. Birangara, zamura ahangaha. Bare. Zamura ahangaha, Birangara. Mugire mu rugo, ugende, ugende. Wese agiye kunyura ku rugo tu, muzagarukira iwanyu. Nanjye ngo narashaje. Udashaka Nayerekeje aho abashaje. Ukurikiza ugende. Banza ufate bari abana ubiteho. Ndagukurikiza. Ese ubundi wazabagusigira ukabareka? Hano iwanjye. Ukanabavuza aho bigeze, nanjye biranandambiye. Abana uzabasigarane, uzabavuze, nanjye iyi mitwaro ntabwo yose nayishyira. Ndagiye, ngiye iwacu, nta nubwo nzanagaruka. Iri kurambira uzagenda. Ntiwamenya iby'isi yacu nabyo. Ubundi bahamya amafaranga yasizemo. Asa amafaranga. Ngaho da, ngaho da. Beti, Beti! Numva uri kumpamagara n'amahane. Era hano, era hano. Abaye. Era hano bana. Nyagasani, ujya hino. Ukeka ko amafaranga y'ibitanga agiye? Amafaranga? Amafaranga. Amafaranga? Amafaranga y'ibitanga agiye kuri njye, nta koti yararimo. None se ko wavuze ko nta mafaranga? Bana nyagasani, nta kote ikiraro kirimo amafaranga. None se ikote njye narifashe? None se ubundi amafaranga Ko ntawe uri mu nzu Njye muri ndi iyi nzu? kwirebera imyenda nambika umwana, ndebe ko Ko yajya. mubwiye ko ntawe uri mu nzu tubana muri iyi nzu, amafaranga agiye atwaye nireba? None se amafaranga hageze gute kandi wakanye ko ntayo? Amafaranga niyo afite muri kote, harimo amafaranga menshi kandi yari arimo. Noneho ngaha ngomba kubona amafaranga yanjye, ngomba kubona amafaranga yanjye. Ntabwo byarema n'umuntu Hasi. yanahabona. Reka nkubaze. N'umuntu yahabona. Nyine reka nkubaze, yibagiwe ibyo wabwiye bariya bantu bari hano.